mbone amaboko yawe, nkomeze ndwane, nkomeze ndwane ubigizemo uruhare. Yesu ashimwe bene data, amahoro y'Imana abane namwe. Twongeye kubasuza mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu. Turabakunda, turabishimiye kandi turabashimira igihe cyose mudukurikira umwanya wanyu, ubutunzi bwanyu mukoresha. Uwiteka abibahere umugisha. Turakwishimiye nawe uje muri Second Chance ari bwa mbere. Hari abaguhaye link cyangwa se hari izindi nzira zose Imana yakoresheje kugira ngo utugereho. Imana ibiguhere umugisha. Turagukunze, nawe dukunde ukora subscribe ndetse udufashe no kurarikira kabagenzi bawe, uba sharing ubutumwa bunyuraha kuri Second Chance ndetse ubakundisha n'uyu muryango mwiza w'Imana yatwihereye andi mahirwe Imana yaduhaye. Njuri imbere yawe rero ndi Mukamurenzi Zulfat Debora, amahoro y'Imana abane nawe n'imigisha y'Imana. Uyu munsi nashaka ko tuganira, ntacyo nashobora udahari, ntacyo washobora ntahari, ntacyo washobora dahari, ntacyo yashobora udahari, nta nicyo bashobora udahari. Haleluya. Udahari ntacyo bashobora, badahari nawe ntacyo washobora. Ni ibintu byinshi, ariko ndashaka kukubwira ngo hari abagomba kuzamura, hari abagomba kunzamura, hari abo natwe tugomba kuzamura, buri wese mu mpano ye akayikoresha neza kugira ngo turusheho kuzamuka. Imana iduhane umugisha. Tugiye kuganira riri ijambo ry'Imana dusoma mu gitabo cyo Kuva ku gice cya 17, duhere ku murongo wa 8. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Abameleki barwanya Abisiraheli, Mose arabasabira baranesha. Imana ishimwe cyane. Ku murongo wa 8 haravuga ngo maze haza Abameleki barwaniriza Abisiraheli Refidimu. Mose abwira Yosuwa ati udutoranirize ingabo muri mugende murwane n'Abameleki. Ejo nzahagarara mu mpinga y'umusozi nitwaje inkoni y'Imana. Yosuwa bigenza uko Mose yamutegetse, arwanya Abameleki. Mose na Aroni na Huri barazamuka bagera mu mpinga y'uwo musozi. Mose yamanika amaboko, Abisirayeli bakanesha. Yayamanura, Abameleki bakanesha. Maze amaboko ya Mose araruha, bajyana ibuye bararimutega ryicaraho. Aroni na Huri baramira amaboko ye, umwe iruhande rumwe n'undi rundi. Amaboko ye arakomera ageza ku izuba rirenga. Yosuwa atsindisha Abameleki n'amaboko yabo inkota. Uwiteka abwira Mose ati andika ibi mu gitabo bibe urwibutso, ubibwire Yosuwa yuko nzakuraho rwose kwibukwa kw'Abameleki bakibagirana mu bo munsi y'ijuru bose. Mose yubaka igicaniro akita Jehova Nisi. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya. 16 aravuga ngo aravuga ati Uwiteka yarahiriye ko azajya arwanya Abamaleki ibihe byose. Imana ishimwe. Ubu buhanuzi cyangwa iri jambo ndifuza ko risohora mu buzima bwacu. Iki ni igihe Yosuwa yari agiye kurwana urugamba, yari agiye kurwanira hasi mu kibaya. Mose aramubwira ngo ariko uze kuntoranyiriza, ntabwo ari abantu bose, wowe uze kuntoranyiriza, untoranyirize abantu mujye gufatanya nabo urwo rugamba, untoranyirize izo ngabo mugende mujye kurwanya Abameleki. Imana ishimwe. Ngo Mose na Aroni na Huri ngo bo baragenda barazamuka bajya ku mpinga y'umusozi. Ku mpinga y'umusozi byabasabaga kurwana urugamba rw'ejuru kuko ibintu byose bari babyitegeye. Yosuwa wamanuka hasi ajya kuri tere cyangwa se ajya kurwana, ngo ajya kurwanisha inkota. Biravuga ngo ariko igihe cyarageze ngo Abameleki mu gihe bari kurwana na Yosuwa, ngo Mose akajya azamura amaboko ye ngo yaba ari kuyazamura Abameleki bose bakaneshwa, ngo ariko yaba yayamanuye ngo Abameleki nabo bakanesha. Bibiliya iratubwira ngo amaboko ya Mose ngo ageze igihe araruha, ngo amaze kuruha ngo Aroni na Huri ngo baragenda bakajya bazamura amaboko ye, bafata n'ibuye yewe bararyifatisha bakajya bazamura amaboko ye. Ngo uko bayazamura
abamaleki bose bakaneshwa ngo kurinda izuba rirenze. Yosuwa nuko yarangije urugamba, nuko yatsembyeho rwose abamaleki. Imana iravuga ngo ibyo byandikwe mu gitabo. Imana ishimwe cyane. Igihe kirageze rero, wowe unkunda, wowe unkurikira, wowe wifuza aya mahirwe, nukuri natwe utwifurije aya mahirwe. Njye ndi imbere yawe, ndi kukubwira ngo nkeneye ayandi maboko, nkeneye andi maboko kugira ngo turusheho gutsinda abamaleki imbere yacu, tubatsindishe inkota, tubatsindishe ijambo. Nkeneye andi maboko, nkeneye umuntu ufata aha, nkeneye Mwuka Wera. Mose ni we wabwiye Yosuwa ngo ugende utoranye, njye sinabasha gutoranya kuko uraho n'undi araho, ariko ndahamanya n'umwuka w'Imana ko arantoranyiriza. Ndifuza rero wowe unkurikira n'ukuri ko Imana yagutoranya mu bagiye kumfata amaboko muri iyi ministry. Iyi ministry Imana yambwiye ngo sengana n'abo bantu, hama nzanisha, nzatanga andi mahirwe. Ndabizi ko hari abantu benshi mu gusenga, hari abantu benshi mu kurwanura urugamba turimo, ku ijambo rivuga ngo tukiri muri isi dufashe nta igiye mu ntambara. Nta gihe ugihe nge nawe duhumeka, urugamba ntabwo ruzigera rurangira, tuzarurwana paka. Imana ishimwe, rugenda ruhindura isura ariko ruhoraho, niko ijambo ryabivuze. Rero ndakwinginze kugira ngo uzumfate amaboko, tubashe gutsinda abamaleki bari imbere yacu, tubanze gutsinda intambara iri imbere yacu, tubashe gutsinda ibiri imbere yacu. Ngo Mose yagezaga igihe akaruha, mwene data ni ukuri amaboko yawe arakenewe kugira ngo tutaruha. Umwe azamura aha n'undi azamura aha, maze nanjye nkomeze nsenge, nkomeze ninginge, nkomeze ntabaze ijuru rigendere duhishurira byinshi byo kurwana uru rugamba, kandi nzi ko tuzarutsinda. Nzi ko icyo Mwuka Wera azagenda gushoboza cyose. Mose yari akeneye Aroni, yari akeneye Huri, abo ni abanyamasengesho, ni abinginzi. Birashoboka ko ufite impano yo kwinginga aho uherereye muri icyo gihugu, muri impano yawe nizikore muri second chance, nizikore udufashe kwingingira uyu murimo, udufashe kukorera. Yosuwa yari afite inkota, birashoboka ufite ijambo, ufite ikintu cyose, ufite n'ubutunzi, ufite ubutunzi, turakwifuzamo ubutunzi kugira ngo iyi ministeri ibashe kuzamuka, ngo bajya hejuru, bajya ku muhinga y'umusozi. Birakwiriye ko second chance tuva mu kibaya tukajya kurwanira ku mpinga y'umusozi. Imana ishimwe, tukajya ku mpinga y'umusozi, nawe ukaza ukazamura ukuboko, n'undi akazamura ukundi, kandi ndabizi ko uru rugamba turarunesha. Rero ni muri urwo rwego ndi imbere yawe, nkubwire ngo ni ukuri, dore amaboko yanjye nkeneye kuyazamura. Ndahari kugira ngo nkorere Imana, ndahari kugira ngo icyo Mwuka Wera nshoboza cyose ngikore, ariko igihe kirageze ngo mbone amaboko yawe, mbone amaboko yawe, nkomeze ndwane ubigizemo uruhare. Muri Second Chance Ministry turi kwifuza ko turabasaba n'ukuri inkunga mu bushobozi ufite, turasaba inkunga. Turifuza gutangira live streaming kugira ngo dutangire no kujya dusengera ku mugaragaro. Birasaba ibikoresho, birasaba ahantu heza tujya gukorera, mudufashe mu bushobozi bwose ufite, ubwo Mwuka Wera ari bukuyobore, akakuyobora bitewe n'urukundo dukunda. Watuvugira mu bandi, watugereza kuzi nawe wabidushoboza, ariko tukagira benshi babona amahirwe. Nzi ko hari abantu bazabona amahirwe mu gusenga, nzi ko hari abantu bazabona amahirwe turi kwinginga, nzi ko uzaba ubikoze, ariko hari benshi bazatabarwa. Hari abo tuzasenga babohoke, hari abazava mu byaha, hari abazabohoka mu mitima, hari abariraga bazaruhuka. Nzi ko urwo ruhare uzaba urufite, naho nitwicecekera igihe kizagira amaboko aruhe, namara kuruha abamaleki batuneshe. Ntabwo twifuza ko bigeraho, niyo mpamvu mpagaze imbere yawe muri uku kwezi kwa gatanu. Nifuzaga ko dutangira live streaming, tugatangira kujya noneho tunyuraho live, kandi ndagusaba ngo ubigire mu ruhare. Dukeneye andi ma computer, dukeneye ibindi, amashusho meza, dukeneye amajwi meza yunguruye neza, dukeneye internet, dukeneye
ahantu ho gukorera hasa neza, ibyo byose ni ibikoresho kandi ibyo byose ni amafaranga. Dukeneye amavi yawe, dukeneye ijwi ryawe, dukeneye amasengesho. Amasengesho wabura aho nanjye nkaba ndaha, tugahuriza hamwe muri group tugasenga. Dukeneye kuza kutwiyungaho muri groupe ya Second Chance Ministry, ukaza mu mpano yawe yose ushoboye, ukaza ukadufasha. Dukeneye abaramyi beza bazi kuramya Imana, turakwinginze ngo uze turwanure urugamba. Ushobora kuramya, ushobora guhimbaza, umwe mu badukurikira akabohoka. Ushobora no kuba utazi kuramya ariko watugurira ibikoresho bijyanye no kuramya, ushurira itike y'umuramyi mwiza akaza, wamugurira amazi. Ibyo byose turabikeneye kugira ngo uyu murimo. Hari abandi bakozi b'Imana, dukeneye amaboko yawe kugira ngo tubatumire. Biradusaba amatike, biradusaba amazi, biradusaba ko uyu murimo urushaho kugenda neza. Ibyo byose urumva biradukeneye. Dukeneye iyindi kamera kandi nzizi ifitanye amashusho meza. Ibyo byose rero twabonye ko urugamba birasaba ko noneho tuzamuka tukajya hejuru, tukajya ku mpinga y'umusozi. Rero igihe kirageze ngo njye nawe, ni wowe Aroni wanjye, ni wowe Huri wanjye, ngwino tuzamuke tugende hejuru. Twagumiza hasi, twagumiza hasi. Ndakwinginze ngo bigiramo uruhare njye nawe. Hinduka Aroni ufate uku kuboko, hinduka Huri ufate uku kuboko, hama tuzamuke. Nitugera hejuru tukabona dukomeje kuruha, turashaka n'andi mabuye, dushake n'irindi buye, n'abandi Imana irazana abandi bakomeye. Huri na Aroni babanjije mu bushobozi bwabo kugeza aho ibuye ryaje, ibuye naryo riraza rirabafasha. Njye nawe reka duhaguruke, hari n'undi nawe uzahaguruka, kandi nzi neza ko uyu murimo uzagera kure. Mose abwira Yosuwa ngo ugende utoranye. Uyu munsi nta wundi Yosuwa, ni Mwuka Wera, niwe ngutumyeho. Icyo akwemeza mu mutima ugikore kugira ngo uyu murimo w'Imana urusheho kwaguka. Tukeneye gukora ibintu byiza, kandi ni ukuri icyo Mwuka Wera azagushoboza. Tuzakora byiza, dukorera ahantu heza hadekoye neza, hasa neza, amajwi abageraho neza. Ibyo byose kandi tuzabikora kugira ngo icyubahiro cy'Imana gikomeze gishirwe hejuru. Dutumira abakozi b'Imana beza, bari mu mwuka w'Imana. Ibyo byose ntabwo njyewe Debora nabishobora. Rero ndakwinginze ngo Abamaleki ntibadutsinde, njye nawe turashoboye. Ndabizi ko dushoboye, uwo Mwuka Wera yatumyeho nzi ko uzabikora. Turakugezaho uburyo bwose wabasha kudufasha mu buryo bwawe bwose ushoboye, ku buryo uru rugamba turwane aya mezi. Ibi byose nabigiyemo mu minsi 21 ntangiye nonaha ukibona iki cyigisho kugeza. Kandi nizeye njye n'Imana ko tugiye kubishobora ikoresheje wowe. Ni iminsi 21 dufite intego ivuga ngo tuzamure amaboko, tuzamurane amaboko. Nzamura, ntuzamure. Imana iguhe umugisha rero. Uhereye none kugera kuri 30, ndabihamya, ndanabyizeye ko dufite byinshi cyane tuzaba twakoze mu kwezi kwa 5. Tukinjiramo dukora ibintu bishya. Uzabigiremo uruhare, nanjye bigiremo uruhare. Umwami Imana aguhe umugisha. Kandi nzi ko bizandikwa mu gitabo ngo nuko Uwiteka abwira Mose ngo ibyo byandike mu gitabo ngo bizabe urwibutso ko nta mumereke uzongera kwibukwa mu isi yabariho. Nanjye mu isi y'umwuka ndabihamya ko nta mumereke, yaba uko angana, yaba uko areshya, uzigera dusuzugura, kuko Imana yacu irashoboye kandi Imana yacu irakomeye. Mu izina rya Yesu tugiye gutsinda ibyari biri imbere yacu, tugiye kubitsinda mu bushobozi bukeya nzi dufite. Data afite bwinshi azigaragaza muri byose. Urakoze rero wowe ubyemeye kandi ugiye kubikora, Data abiguhere umugisha. Reka nkusengere. Urakoze Mwuka Wera, urakoze Imana Data wa twese. Dutangiye uru rugendo rw'iminsi 21, turutangiye nonaha Mwami ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 4. Turasabye ngo Mwuka Wera z'abane natwe, adushoboze, abashoboze, amushoboze kugira ngo Mwami uyu murimo urusheho
kugera kure njyewe na Aroni na Huri turazamutse dutangiye kuzamuka turasabye ngo duhe gutsinda intambara mu izina ry'umucunguzi Yesu kugeza ubwo abamereki batazongera kwibukwa ubwo umurimo wawe uraba wagutse kandi usa neza mu izina ry'umucunguzi Yesu ibi byose tubisabye twizeye amen imana iguhe umugisha ugiye kubikora turaje tugwe adresse zose wakora wakoherezaho kugira ngo udushyigikire imana iguhe umugisha